cyacu ubutumwa ku rubyiruko ndagusohoje ubu n'amahoro biva ku mwami wanjye Yesu Kristo bana nawe nongeye kuguha ikaze mu kiganiro cyacu cy'uyu munsi ubwo tuza kuganira byimbitse ku bigeragezo abasore bagenda bahura nabyo reka nakire mugenzi wanjye nawe abibwire. Urakoze Sonia Yarine niyo yanyiza muri kumwe nanjye nishimiye kubana namwe mu kiganiro ubutumwa ku rubyiruko. Urakoze cyane. Uyu munsi turaganira ku kigeragezo urubyiruko rukunda guhura nacyo ari cyo cy'inzoga. Ese mbere yuko tujya byimbitse mu kiganiro reka tubanze dusenge mbone kubaza ikibazo. Yego. Data mwiza Mana dukunda turagushimira turagwimbaje ko Imana nziza ryawe yarabwa icyubahiro. Tugushimira ko wabanye natwe turakwinginze ngo muri kiganiro tugiye gukora reka abari izina ryawe rihabwa icyubahiro he kuba ari twebwe ahubwo bibe ku bwawe twisaba twese mu izina rya Yesu amen. Amen. Aline dusubiye inyuma ubushize twavuze ko ikigerageza ari iki? Nkuko twari twabibonye mu kiganiro cy'ubushize ikigeragezo ni inzira tunyuramo kugira ngo imico yacu itungane. Ingero twagiye tubona twabonye neza ko igihe cyose umuntu avuye mu kigeragezo ahavana izindi mbaraga zitari zisanzwe nk'izo yari afite cyane cyane mu bijyanye n'umwuka haba hari indi ntambwe yongeye gutera. Nicyo twabonye mu kiganiro cy'ubushize. Urakoze cyane. Uyu munsi tujye kuganira ku nzoga. Urubyiruko abenshi haba ari inshuti zawe cyangwa abantu mugiye muziranye bagiye batandukanye bashobora kuba banywa inzoga baswe nazo cyangwa batarabaswe nazo, ariko uyu munsi turashaka kuganira ku nzoga turebe ese kuki umuntu anywa inzoga, turebe uko icyo Bibiliya ivuga ku bantu banywa inzoga, tunarebe n'icyo twakora nk'abakristu kugira ngo tubashe guhindura inzira twaba turimo niba twarayobye tunywa inzoga kugira ngo ubuzima bwacu bubeho nk'uko ijambo ry'Imana ribitubwira. Ntangiye ahantu hambere twabonye inzoga muri Bibiliya turebye mu itangiriro igice cya 9 umurongo wa 20 na 21. Nowa atangira guhinga ubutaka ateramo uruzabibu anywa vino yarwo arasinda yambarira ubusa mu ihema rye. Ahangaha muri mirongo 2 20 na 21 tubonye aho inzoga zaturutse. Ese inzoga ni igihe Imana yamaze guhereza Nowa ububasha bwo kuba yatangira guhinga. Yamuhaye ububasha, ariko nkuko tubizi Imana iduhereza uburenganzira cyangwa twagira umudendezo mu mahitamo dukora. Rero Nowa we ahitamo guhinga uruzabibu. Tutarajya kure n'Imana imaze kuturema yaduhaye umudendezo w'amahitamo. Inzoga zirahari, ibinyobwa bisindisha n'ibindi binyobwa bidasindisha birahari. Dufite amahitamo yo guhitamo icyo tunywa n'icyo tutanywa. Nyuma yaho amaze kuyinywa byagenze bitariye. Amaze kunywa inzoga yarasinze yambarira ubusa imbere y'abana be. Urumva ni ibintu by'amahano usibye ahari no muri icyo gihe n'umuco w'ahantu ahariho hose nta mubyeyi wagakwiye kwambarira ubusa imbere y'abana be. Ariko kuko Nowa yaramaze kunywa icyo gisindisha yakoze ibidakorwa. Ubuse umunyamigani yarabeshya avuze ko vino ari umukobanyi. Oya ntabwo yabeshye. None ufitiye ikibazo inzoga cyangwa vino cyangwa ibinyobwa bisindisha, ese ni ikinyobwa cyagenewe abantu cyangwa? Urakoze Sonia. Turebye nk'icyo Bibiliya ibivugaho ndetse duhereye no kuri urwo rugero wari umaze gutanga rwa Nowa, ntabwo ari ikinyobwa Imana yahaye abantu kugira ngo bakinywe, ahubwo nk'uko wari ubivuze muri ya mahitamo yacu tujya tugira rimwe na rimwe akanatugeza ahantu hatari heza, nitwe tujya tubihitamo kandi mu by'ukuri ntabwo ari ikintu gifitiye agaciro ubuzima bwacu. Kuko nk'iyo turebye mu gitabo cy'abacamanza igice cyaho cya 13 tuhabona amwe mu mabwiriza Imana yari yaragiye iha abantu nk'ababyeyi bari bagiye kuzabyara abana b'abanaziri. Imana hari itegeko yagendaga ibaha igihe cyose yabaga ibasanze igiye kubamenyesha ko bazabyara abana b'abanaziri. Nko mu gitabo cyo kubara cy'abacamanza igice cya 13 ku murongo waho wa 4 tubona marayika abonekera nyina wa Samson cyangwa umubyeyi wari kuzabyara Samson. Mu mabwiriza Imana yamuhaye n'ibyo yari yamubwiye kwitwararika hari harimo no kwirinda ibisindisha, kuko ngo yagombaga kuzabyara umuntu uzakoreshwa kugira ngo uzakoreshwa n'Uwiteka. Imana rero yamwihanangirije ko agomba kwitandukanya n'ikinyobwa cyangwa se n'ikintu cyari cyo cyose kigisindisha.
ntabwo ari we gusa, ahubwo niyo tugiye muri Luka igice cyaho cya mbere ku murongo wa 15 tuhasanga nanone marayika abonekera Zakariya papa wa Yohana, amubwira ko agomba nawe kuzabyara uzaba integuza ya Kristo. Igihe rero yabonekera ngo umubyeyi yamubwiye ko umugore agomba kuzirinda gukoza igisindisha mu kanwa kuko yari kuzabyara umunaziri. Ndetse abo bana igihe babaga bamaze no kuvuka nabo, Bibiri twereka neza mu gitabo cyo kubara igice cyaho cya 6 aho bavuga amategeko agenga abanaziri, batubwira neza ko umunaziri ntabwo yagombaga gukoza igisindisha mu kanwa ke, kandi tuzi ko abanaziri babaga ari abantu beguriwe gukorera Uwiteka cyangwa se abantu berejwe Uwiteka. Ubwo rero bigaragara neza ko kuba Imana yaraherezaga ayo mabwiriza abo bantu yitoranirije, bitwereka neza ko rwose ibinyobwa by'ibisindisha bisembuye ntabwo ari ibifite agaciro ku buzima bwacu nk'uko byagaragaye muri izi ngero. Urakoze cyane. Ikibazo kindi bashije kugira, ese niba Imana yarabwiye abo babyeyi bose uko bagomba kwitaho mu gihe batwite nuko bagomba kwitwararika, ese kuki yabibabujije? Urakoze. Impamvu Imana yagiye ibabuza gufata ibyo bisindisha cyangwa se rimwe na rimwe tubyita n'ibiyobyabwenge kuko niko biri koko, urumva igihe cyose umuntu yamaze gufata ibyo bintu biragenda bikangiza ubwonko, umuntu akaba atagifite ubushobozi bwo gutekereza neza. Ndetse niyo turebye zimwe mu ngero tuzi nko muri Bibiliya, iyo tugiye mu Itangiriro igice cyaho cya 19 tubona abakobwa ba Loti. Igihe abakobwa ba Loti baterekaga se inzoga, baribwiye bati dore data arashaje, nta bahungu bahari ngo bazadutera inda, reka tumutereke inzoga tumusindishe hanyuma turyamane nawe tubone uko tubyara. Abana bagiye umugambi, umukuru we arabikora, ukurikiyeho murumuna we nawe arabikora, basindisha se agashiduka yakoze ibintu by'amarorerwa. Rero urumva ko iyo umuntu yanyweye inzoga aba ari gukora ibintu mu by'ukuri navuga ko ataba afiteho kubigenga, kuko ntabwo aba agifite ya mbaraga yo kwigenga, ya mbaraga yo kwitegeka ntabwo iba ikiri muri we. Ndetse si n'uwo nguwo gusa, iyo turebye mu gitabo cya Daniel tubona umwami Belushazari igihe yari amaze kunywa vino, yatumije abatware nabo bari kumwe mu birori, yatumije ibikombe byo mu rusengero rw'Uwiteka bari baranyaze i Yerusalemu ngo babizane babikoreshe muri ibyo birori, babinyweshe vino bishime. Ariko tuzi byaje kubaho ko iryo joro nibwo ubwami bwe bwanyazwe ndetse nawe arapfa. Rero birumvikana ko niyo umuntu yanyweye za nzoga atinyuka n'ibidatinyuka, kuko tubona ko bya bikombe by'izahabu n'ibindi bintu byose Nebukadinezari yari yaranyaze i Yerusalemu byari ibintu byarabitswe rwose birinzwe, nta n'umuntu wari kubikoraho kuko babyubahaga. Ariko Belushazari wamaze kunywa, amaze gusinda, yahise atinyuka bya bikombe aravuga ati mubizane nabyo tubinyweshe. Urumva ko rero Imana yari ifite impamvu zifatika ndetse zishingiro cyane, kuko yo ngo imenya ibyiza kuri twebwe zo kubuzanya icyo kinyobwa cyangwa se icyo kintu icyo ari cyo cyose. Ibiyobyabwenge ntabwo biba mu buryo bw'ibinyobwa gusa, hari n'ibindi tuzi abantu banarya bakisiga n'ibindi. Ibyo byose rero bishobora gutuma dukora ibintu tutatekereje, dukora ibintu tukubahuka n'ibitubahukwa. Ibyo byose Imana ntabwo ibishima. Urakoze cyane. Ariko nko mu basore hari abo baza bakakubwira ko bazi kunywa mu rugero. Iryo jambo n'ubwa mbere ryumvishe? Oya. Hari nabo uzasanga bashyiraho na rwa rwitwazo bati jya unywa gake kubw'inda yawe yakunaniye. Ariko mu by'ukuri ntekereza neza ko ku kintu kiyobya ntigikorera ubwinshi, ntabwo gikorera ubwinshi, ntikizareba ngo wanyweye icupa rimwe. Ushobora kunywa icupa rimwe byibuze ukarwana ntukomeretse umuntu, ariko warwanya. Ejo washyiramo 3 ukarwana ugakomeretsa umuntu. Bivuze ko rero kakaba gasebe gato ukagenda wongera. Ntabwo biba bivuze ko kakandi wanyoye ari gake kose kagira ingaruka, ntabwo twakita gake kuko gafite icyo kari bwangize muri wa mubiri no ku ngaruka ziri bugere ku bandi muri kumwe. Niyo mpamvu rero ntekereza ko gake nta mpamvu zo kukanywa zihari. Kuri abo banywa mu rugero mwumvishe inama ya Aline, ariko icyo ngewe nzi nuko inzu ntago ihita yuzura mu munsi umwe. Bisaba itafari rimwe, umucanga mukeya kugeza ubwinzi zaba inzu. Bisobanuye ko bitangira unywa ko gakeya, kuko
ufite amakenga yo kureba ese uyu munsi niba naraye neza nkwe aka gakeya ubwo ejo wazagera kandi gake cyane n'ubundi ko nabashije kwikontorora n'ubundi nzikontorora gutyo kugeza ubwo ingeso ikura ukaba ugeze aho utayigarura ugasanga yatangiye anywa gake ariko bikagera aho abatwa n'icyo kinyobwa yaba ari inzoga cyangwa ikindi kiyobyabwenge runaka. None se Ali, mbere ko tugeraho kure, mbere ko tujya ku musozo w'ikiganiro cyacu, hari agatekerezo nasomye numva nshaka kuganiriza. Nshuti yanjye nawe unkurikiye ndagira ngo nawe nkakuganirize, nicyo gihe kugira ngo tubashe kwisuzuma. Byari mu ijoro rimwe, bane muri bo bari bamaze gupfa, uwabashije gukira n'umukobwa umwe, abo bane bari abahungu, bari bagiye kwishimisha nk'uko urubyiruko rw'iki gihe bigenda bakajya ahantu bagashyiramo imiziki bakanywa. Uwari wasinze cyane muri bo ari we wari utwaye n'imodoka, akaba ari we watumye impanuka ibaye, bane bahita bapfa ako kanya. Uwo mukobwa waje kujyanwa kwa muganga, mama we aza kumureba maze kumva iby'iyo nkuru. Aje kumureba kwa muganga mu kajwi katameze neza, urumva umuntu umaze gukora accident iteye ubwoba, cyangwa urumva umuntu umaze gukora impanuka iteye ubwoba, mu kajwi gatoya aba aramubwiye ati mama ko wambwiye uko ugomba gushaka ibinini bitazatuma ntwita kugira ngo ntazatwita, niwe muntu wa mbere wampaye itabi ngo ndinywe, none ukananyigisha no kunywa inzoga kugira ngo njye nishima ngendere mu murongo n'abandi turi kumwe nabo barimo, kutigeze umbwira ukuntu abantu bapfa, ukuntu bitwara abantu bagiye gupfa. Rero ugira ubinyigishe vuba vuba kugira ngo n'ubu mbashe kwikura mu kibazo. Ako kanya umwana w'umukobwa barapfuye nawe biba birarangiye. Ese uruhare rw'ababyeyi cyangwa uruhare rw'abantu tureberaho nk'ingero zacu, ashobora kuba ari umubyeyi, ashobora kuba ari umuntu ukorera, ashobora kuba ari musaza wawe mukuru cyangwa mukuru wawe, abo tuba duhanze amaso n'uruhe ruhare bagira mu kugira ngo abo nakita abana kuri twebwe cyangwa abaduhanze amaso. Ni gute twabasha, ni gute wagira inama abo bantu bakora ibyo ngibyo berekera abandi mu kugira ngo bakore amakosa? Wabivugaho iki? Urakoze. Hari ubwo iyo ngeso cyangwa se umuntu yishora muri izo ngeso mu by'ukuri atari we biturutseho, nkuko bivuze yarabyigishijwe n'umubyeyi we. Rwose uzumva rimwe na rimwe hari ubwo ababyeyi b'abagabo babwira nk'abana b'abahungu bati kirazira nta mugabo uvuga ijambo adafite icyo arivugiraho. Ugasanga uwo ni umuco umubyeyi yashyizemo umwana, akabimutoza bikazarangira nawe abikoze. Ndetse n'inshuti zacu bakakubwira bati ntabwo ushobora kumva wishimye utafashe ku biyobyabwenge, ibiyobyabwenge bitera umunezero. Ariko reka nkubwire wowe nshuti yacu dukurikiye, nta munezero uramba uba muri ibyo byose. Yaba ubikwerekera uwo ari we wese, yaba umubyeyi, yaba inshuti, yaba umuvandimwe, n'undi uwo ari we wese, mu by'ukuri iyo si inzira nziza. Kuko Bibiliya yo itubwira ko ibyishimo biramba biri mu Mwami. Kuko Bibiliya tubwira ati mwishimire mu Mwami iteka. Aho niho honyine hari ibyishimo biramba, kuko nk'uko twabivuze ushobora kunywa wavanga ukaburagiye ugahuriramo n'ubumuga bukomeye utazanakira mu buzima bwawe. Hari benshi babana n'ubwo bumuga batewe no kuba barakoze impanuka, no kuba bararwanye bagakomeretswa ahantu henshi hatandukanye, babitewe nuko bagenje gute bafashe bya bintu bikagenda bikababya ubwenge bwabo, cyangwa se bikabatera gukora ibindi bintu batari kubasha kugenga bivuye muri bo. Urakoze cyane. Mu gihe turi kugana ku musozo w'iki kiganiro, ndagira ngo musabe ugiriye ikindi watubwira mu gihe turi gusoza iki kiganiro. Urakoze. Mu isomo rwose rizwi n'abantu benshi riri mu Migani igice cya 20 ku murongo waho wa mbere, niho batubwira ngo vino ni umukobanyi. Mu by'ukuri inzoga n'ibindi biyobyabwenge byose icyo bigukoresha bituma usekwa, abantu bakagukoba, aho uciye rwose udandabirana bakaguseka, aho uvuga ibiterekeranye, aho uvuga ibyo utabasha gusubiramo, ugasanga bikugizeho ingaruka nini, haba bakureba no kwangiza ubuzima bwawe muri rusange. Ikindi kintu gikomeye, hari ubwo abantu bajye bavuga bati ibiyobyabwenge byabase umuntu ntabwo bishobora kurekwa, ariko mu by'ukuri birashoboka ndetse cyane. Icyambere n'umutima wiyemeje kandi wamaze gufata icyemezo ubifashijwemo n'Imana. Ikindi kintu nasorezeho mvuga nk'uko twabibonye mu kiganiro cy'ubushize, twabonye neza ko ubufasha burahari kuri bose bageragezwa, kuko na Kristo yarageragejwe.
murabyibuka neza twavuze uburyo umwami igihe yari mu nzira agana i Karuvari yikoreye umusaraba arushye ndetse ananiwe cyane pe mu buryo bwose bushoboka, yaragiye afite inyota mu gihe yari yatse icyo kunywa bamuzanira vino y'umushari, akiyisomaho yumvisha ariyo aracira yanga kuyinywa. Nimwumve namwe aho yarageze. Ariko birababaje kuba umuntu yiriwe mu rugo, hari n'ibindi binyobwa, hari amazi rwose yayanyoye, ariko ukumva arakubwiye ngo agiye kwica inyota. Ukibaza ese nuko bya bindi byari bihari byo bitashobokaga? Icyambere n'umutima wiyemeje, kandi nzi neza ko Imana yiteguye gufasha abo bose bifuza gusohoka muri izo nzira n'ababaswe nazo, kandi kubwo kwisunga imbaraga za Kristo tuzatsinda. Amen. Urakoze cyane. Hari abantu nanone ku cyo usorejeho, hari n'abajya bavuga bati, hari abajya bavuga ngo nisanze mu mwanya aho nta kindi nari gukora uretse kunywa inzoga kuko nasanze Imana yari ibizi ko nagiyeyo kandi yabirebaga kandi niyo yanamfashije kugerayo, ariko aho ngaho nageze nsanga nta kindi kinyobwa gihari uretse inzoga, aba ari cyo nywa, ubwo nta kundi. Ariko nkuko ari namaze kubitubwira, niba Yesu yarabashije gukomeza guhagarara ku cyo yamenye ari mu bihe bigoranye nka biriya, ese ku cyo wowe utabikora? Imana niba iri kukugerageza nuko izi ko nyuma y'iki kigeragezo uzavamo utsinze kandi unesheje. Urakoze cyane Aline kubwiye iki kiganiro, twaganire neza, Imana yacu ishimwe. Reka ndarikire wowe nshuti yanjye ukuri iki kiganiro, si iki ngiki gusa hari n'ibindi biri kuza. Ndakurarikira kuba wa likinga, ugasharinga, ugakomentinga kubundi butumwa ushaka kutugezaho bw'ingenzi, ukaduhamagara kuri nimero 0788 48 71 83. Ntararangiza ndagira ngo nsabe Aline adusengere tubone gusoza iki kiganiro. Reka twese twicishe bugufi dusenga Imana. Nanone Imana yacu turagushimye, uhabwe icyubahiro. Muri iyi si Satani adutega imitego myinshi kugira ngo tukuveho, ariko ni muri we dushyize ubugingo bwacu bw'ubwishingizi. Reka buri wese ibimunanije, ibimugerageza umubere intsinzi, kandi ikiruta byose imibereho yacu induke nk'uko ushaka, mu izina rya Yesu. Amen.